Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Iki kibazo mushiki wanjye ndahari urugamba tuzarurwanana kugeze ku musozo. Nasa buturazi ko nitwe tugiye gutwika abantu bikometse kudena n'abanyarwanda turi kubaziza iki. Ati muri nambara yose igira abakajorite rero nabo baraba bakajorite nk'abandi bose. Nasa buturazi turamenya abayisilamu n'abatari abayisilamu gute. Abayisilamu n'abatari abayisilamu bose bagomba gupfa, kandi wibuka yuko nabo bazajya mu ijuru kubera yuko bazaba bararwanya intambara ye, bazaba bararwanya jihadi, bazahora muri arijana. Buturazi akamutshaka kugusaba. Mbwira nta kibazo. Arugandiko nandikiye mama wanjye nanze kumweza naye nari kugezaho. Urwandiko nereka ndebe. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babyeyi banjye mwundakanyishije muraho neza. Bandikiwe urwandiko mbamenyesha ko ngiye mu butumwa bw'idini. Amafaranga nsize ku buriri bwanjye muzaheze no gukoranya icyo ashaka. Naho umushinga nayaduka mwapanze gufunguza muzayifunguze. Ndagiye sinzi niba nzagaruka kandi nanagaruka inshallah tuzabonana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cyane rero nta kibazo kirimo ikintu kubohereza. Turahirukanze wakinuwe wana binabyo kujya kuzana bori wanyu twirukanze bene kano kagene wapi kabisa. Man spectacular uziyo mafiza gufata ku kiwanje maze kujya horo wakinuwe banumva nyene iyi beach cyangwa ikindi kintu cyane cyo cyose cyitwa umukobwa man rumva twarangiza tukitwikira wakinuwe famani mubyeyi mani ibintu bishize mu rabyuze bikumva mani wewe ufite nono boro ya danje urukumva wakinywa ewa mubyadanje no kagenda ukijamira urukumva kika kwibagiza stress zose ariko mani ibintu bishize mu by'abakobwa ibintu by'amabebe happy gusa cyo kizatiki kwibagiza ikitwa igitsina gore cyose urukumva tujye dusinda twijamire ino mu muhogo hondi bana ariko reka mubwiza ukuri sibyo urabona ko mbotoye home sibyo man nizere ko nawe hari turagenda iwanyu nizere ko uragenda ugaterura kiriya gifurati tukakijyana tukakinywera ziba man byo jambo nduzunge no kuri iyo ngutse uri kurivuga urabizi biriya byose uri kureba mu rugo manirani teste
nibeshe ngakuru n'ikintu na kimwe habe n'akagozi ka cagi dade yanyica mani izina rya spectacular turibona ahantu hari ryatarirohama mani uri kurireba wumve ngo ni focus nemerewe kuyikuraho uri kumva mani ibintu byateba imbana fayabande nata nisanga jeri mani ntacyo naribi mani mva mani wituza amafaranga mani araje araduhereza beti bimeze bitese mani watindisha hano wawe beti nizere no boro ko ari fresh aho mbashaka iyo boro nguhaye nutayikoresha neza ishobora gufata muri koma ntabwo ataziyuzamara rero be careful kine no babyamara n'imyaka 70 n'ijamiye sawa gahunda sinigeze kurusha wihutisha mani dore ngeze mu nzira zanyu njyewe nta kintu kibura kuri njyewe usibye amafaranga arahari oya wibuke yuko wanangirije bashyira amafaranga yo kuba wanangirije mani uzi umwanya nategereje angaha amafaranga si ikibazo amafaranga arahari icyo mbona ukugura ibyangombwa kandi noneho warangiza ukanca no muri sisiteme rero gwishe ibintu byawe byose rero nabikoze sibyo ariko gushyira muri sisiteme ho byagoranye ariko anga nyine ufite ibindi bintu sibyo ibintu byose ni ibyawe sibyo ugenda ubitwara pita zagenda uri kubirarika urabizi dore hanga muri leta ntabwo ugenda ibipapuro by'ifabrikano kandi ntuzemerewe ko ugiye tuziranye sibyo ukiye azancete njye nzakwihakana right nta kibazo so ubundi njye ntabwo nyine umukobwa mu Rwanda niba ufite n'amafaranga menshi nakwereka hano wayashora ugashinga bizinesi ikomeye nibyo cyane uri tayari njye ndi tayari uzagenda kugenda ukuyarika ukabona baratujyanye ahanga hari abantu benshi baciye ku maso icyo uyu mwana ari Baby, nk'uko ubizi nyine ibyo nakubwiye byose nta cyahindutse. Umugambi urakomeje. Ngiye kugenda. Kuko
n'undi ntabwo nzigenda nzagarukira ibyo ndamusiga kandi si uko musize mwanze uziteho bishoboka aho hari n'iki urabizi ko bikunda urankunda koko se warangiza ukanjugunya mahitamo nyine nta kundi nimba wayafasha nawe nta kindi kintu nabikoraho ariko icyaba cyose ntabwo nzakwibagira ukuye he nyine udufaranga duke nagiye mbika kugira ngo we n'abasaza banjye tujye gukodesha indi nzu duhunge papa tumusigire nshize urunguruye. erega mwana wanjye uriya sura y'abadura dushwana buri kanya namutabaye inshuro nyinshi zitabarika ubwo rero ntekereza ko kumusiga atari nzi neza ko Imana izaduhuza tukongera tukisubiza tukagira ubuzima bwiza. sha mama ngiye Mana uvuga nayo nzi iyo Mana koko nibikunda bakundana sibyo kuki utafashe basi ngo gushakira umugabo mwiza ugukunda uzakuba hafi mu buzima bwawe bwose uzagufasha mu bibazo byawe byose ariko akajya kuzana ubirirwa kumenera amaraso agutesha agaciro burama ibyo bikanira kwibaza ikibazo kimwe gusa undi ubigenza ute kugira ngo umwihanganire bene kari akageni koko. mwana wanjye ntabwo watumva impamvu mwihanganira ntekereza kubajyana nkajya kubarera nk'imfubyi kandi mufite isuku nabyo nkabyibazaho ngabona ni ikibazo ubu rero niyo mpamvu numva ntashaka kumusiga. mwana wanjye rero reka dukomeze akazi ariko ikintu nagusaba ukomeze ubane na Shizirungu neza erega nawe ni umwana wanjye nubwo ntamubyara sibyo. Beti, tutaki kuzangu tutaki. Aha ntibere ryo kugira ngo tizindwanya agenda batekera yo kubatekera iki Saukumbuyemo. Kumbuyemo. gashigira bushigoreye kugaraye mu Rwanda ngombwa umunyarwanda acumagani nk'amazi abasore bagirwa bombeho nagakwiye kugaruka tu wabonye u Rwanda babari narebye ngende umiko Burkina ngaho utuntu tw'utuyira none nabonye imihanda mbese numiwe uretse no kuva u Rwanda rwa minoti none hari abana batuye none ubona abana nabonye nangaha ni ibirangirire mbona isi bazane twika ibyo ni biki wabonye buriya muri uyu mudugudu wazana undi harimo urubyiruko rucanye ku maso rwatyaje ubwenge bazi gukora utuntu n'utundi nabonye rero ufite amafaranga nakaza ubwo rero ikintu ugiye gukora ugiye kwitonda mu buryo ukoreshamo amafaranga yawe kuko u Rwanda rwa kera ntabwo ari rwo rw'ubu ubu ngubu ukoresha igiceri cyose buri kimwe cyose bakibara ugakoresha igiceri bakibara ku buryo iyo ugaragaweho amafaranga menshi ubwo batangira kukuneka bakabatangira kwibaza akazi ukora aho yavana amafaranga yose ufite aho wayavanye ni byose inkomoko yose ku buryo bashobora gucokumbura bakamenya ko wahawe n'ibyangombwa by'ibipirate amafaranga yanjye se ntabwo muri iki gihugu nta muntu ugira amafaranga ye amafaranga ni ay'abaturage ni aya leta nyine ubwo iyo ugaragaje amafaranga menshi nta kintu uzwiho ukora muri leta baragukurikirana
Faranga zangu? Aha. Maraba. Cyane pe. Amakuru ya Jean Bosco sera. Agashobora wowe. Uratinyuka ukavuga siko muzana. Data biki? Uwo data si uburyo narwaye. Ariko haleluya. Azi uburyo nabayeho. Nyine tuza muziki. Sibyo. Uwo data uvuga azi uburyo naraye muri rigore nkarara hanze. Azi incuro nanyagiwe. Haleluya. Azi incuro narwaye nkabura nyine nimba. Nibyo koko. Urangiza ukaza uzananizo za data. Ariko data biki? Haleluya. Haleluya. Umva ariko mubwire.